Yesu abonye icyo kivunge cy'abana aterera umusozi aricara, abigishwa be baramwegera, nuko araterura arigisha ati hahirwa abakene ku mutima kuko ingoma y'ijuru ari iyabo, hahirwa abiyoroshya kuko bazatunga isi h'umurage, hahirwa abababaye kuko bazahozwa, hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahazwa, hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa, hahirwa abakeye ku mutima kuko bazabona Imana, hahirwa abatera amahoro kuko bazitwa abana b'Imana, hahirwa abatotezwa bazira ubutungane kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Murahirwa nibabatuka bakabatoteza bakanababeshyira ku buryo bwose ari jye babahora. Mwishime munezerwe kuko ingororano yanyu izaba nyinshi mu ijuru, nuko batoteje abahanuzi bababanjirije. Muri umunyu w'isi, ariko si umunyu wakayutse wawusubira ishami cy'uburyohe, nta kandi kamaro kawo kereka kujugunywa hanze ugakandagirwa n'abantu. Muri urumuri rw'isi, ikigo cyubatse mu mpinga y'umusozi ntikihishira, kandi ntawe ucana itara ngo aryubikeho ikibo, ahubwo arishyira ku gitereko cyaryo aho rimurikira abari mu nzu bose. Urumuri rwanyu niruboneshereze rutyo abantu, kugira ngo barebe ibyiza mukora, bakurizeho gusingiza So uri mu ijuru. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. Dushimire Imana iduhaye uyu munsi tuza kwiranwa nayo, nubwo duhora tubana nayo, ariko ku buryo bw'umwiherero, ku buryo bwo gufata akanya tukajya mu butayu. Ubundi dusanzwe duhurira ahangaha ku wa gatanu nimugoroba tukayisingiza, tukayitura ubuzima bwacu, tugakomeza n'urugendo rwa formation twari dufite cyangwa dufite yo kurushaho kumenya Bibiliya, tureba intwari zatubanjirije mu gukunda Imana, mu bunyangamugayo, mu gutinya Imana, mu kwanga ikibi, nk'uko turi kugenda tubibona cyane cyane muri ibi bitabo by'ubuhanga tugezeho. Akaba rero ariho twahereye no kugira ngo iyi gahunda yo kuba twamara n'umunsi noneho twiranye na Nyagasani yongere ize kongera utuvuta mu mitima yacu, kuko ziriya ntwari tuba turi kureba aba ari ukugira ngo uyu munsi natwe badusabire cyangwa tubone urugero rw'abandi batubereye urumuri, badusabire natwe tube urumuri aho turi no mu buzima turimo none ahangaha. Dushimire umubyeyi Bikira Mariya waduhamagaye cyane cyane akaza kutuyobora nk'uko Ibane yabigenje. Bikira Mariya muzi ko yarembuje umwana, hanyuma umwana yamugeraho amaze kwishikanura, ababyeyi be bamubuzaga kumanuka kuko hari mu gihe cy'ubukonje, ababyeyi bumva ari baringa yibonera. Hanyuma amara kubishikanura kubera inseko ya Bikira Mariya n'agatoki kamurembuza, umwana yagera kuri Bikira Mariya, Bikira Mariya ntiyamuhobera cyangwa amuha akaboko, ahubwo ahita amufata aragenda amukoresha urugendo amugeza ahantu, avuga ati shora ibiganza byawe ahangaha mu mazi, ahita hazamuka isoko. Ubwo rero Bikira Mariya ikintu yadukoreye byaturembuje, amaze iminsi aturembuza nabo. Hanyuma rero namwe mwakoze cyane kuko mwashoboye kwishikanura ibyari bibabujije kuza byose, ibyo musanzwe murimo bya buri munsi, hanyuma mukemera mukakira ubutumire bwa Bikira Mariya. Icyo agiye kudukorera ni iki rero? Ni uko ubwo natwe agiye kudufata akaboko atujyane ku isoko. Inyigisho yacu y'uyu munsi yitwa ni iyihe soko y'ibikorwa byiza? Ni iyihe soko y'ibikorwa byiza? Ijambo isoko rero rirazamo byanze bikunze. Rero natwe Bikira Mariya yaturembuje, twaje agiye kutujyana ku isoko. Nanze guhita ngisubiza bitaratangira, ese ubundi isoko y'ibikorwa byiza ni iyihe? Buriya kiriya kibazo si ukwigiza nkana. Isoko y'ibikorwa byiza ni iyihe? Isoko y'ibikorwa byiza, mu kwa mbere duhura dutangiza umwaka ku muvandimwe, aho twifurizanyaga umwaka mwiza, naho twasomye ivanjiri maze kubasomera. None ahangaha turi kuvuga ku bikorwa byiza, urumuri ibikorwa byiza. Muzi ko uru rugo
rwiragije urumuri, niyo mpamvu natangiye ncana agakabuji. Rwiragije urumuri, ibikorwa byiza. Ntabwo icyo gihe twasesenguye cyane isoko y'ibyo bikorwa byiza cyangwa isoko y'urumuri. Tugeze mu kwa 10, turi mu kwezi kwa Bikira Mariya, ukwezi kwa Rozari. Ubwo Bikira Mariya nawe yategereje kugira ngo yongere atwibutse isoko. Buriya nta kintu cyiza nko kubona umuntu ugusubiza ku isoko, ugusubiza ku ntango y'ubuzima bwawe, cyangwa ku cyerekezo, cyangwa ku ngamba wigeze kugira. Bikira Mariya yaje kugira ngo dusubize ku isoko. Mu gihe cyo kwivugurura cyane muri Kiliziya mu Rwanda, ndetse cyane cyane muri imyaka 2000 n'imyaka 100 y'ubukristo mu Rwanda, 2000 y'Ivanjiri cyangwa izageze ku isi, hari ijambo twagiye twifashisha cyangwa dukoresha mu miryango myinshi cyane mu basaveri. Ndibuka tuvuga mu basaveri ngo kuvana umuryango ku isoko tukawusubiza ku isoko. Ya masano y'iwacu, ya masako. Kuvana umuryango ku isoko tukawusubiza hehe? Ku isoko. Si ijambo rimwe se ubundi? Isoko ni isoko. Kuvana amasengesho ku isoko nkayasubiza ku isoko. Kuvana amagambo ku isoko nkayasubiza ku isoko. Kuvana ibikorwa ku isoko nkabisubiza ku isoko. Yezu uri cyaje kudukorera se niki? Yaje kutuvana ku isoko, abadusubije ku isoko. Gusubira ku isoko. Mukagenda mukajya guhaha hariya muri Intermarché cyangwa hehe, ukabona ibintu birimo n'ibiki byose, ukavuga ati benge bimaze igihe, nati bimaze igihe. Uraba ati nzakurangira ahantu tujya ho ibyaho biba bikiri frais, biba bikiva neza hehe. Hariya muri Intermarché rero ni ku isoko, ariko mu murima ni hehe? Ni ku isoko. Ukavuga ati ibi bireke biraba, ibi bireke birashaje, ibi bireke bigeze gute? Hanyuma ukumva ikikuryoheye n'icyo wifuza ni iki kiva hafi y'isoko. Hari igihe rero dushobora kuza natwe tukibera ku isoko. Kwibera ku isoko ni ukwibera mu buzima bugaragara, turimo n'ibikorwa birimo n'ibiki byose, ariko nyuma ukazibaza uti ariko abo isoko neza neza iracyari ya yindi. Aba ari na byiza kugira ngo ibikorwa byose dukora, nk'uko Petero na Yakobo mutagatifu bivuga, ibikorwa n'ukwemera ko bigomba kujyana. None dukora ibikorwa bigaragaza ukwemera dufite, ariko buriya tugomba guhora dusubira ku isoko y'ukwemera n'isoko y'ibikorwa, kugira ngo noneho uvuge ngo kiriya gitungukiye hasi, gitungukiye hanze, ariko gifite umuzi ukomeye. Iyo rero gifite umuzi ukomeye, nta nani icyo kintu gishobora kuzajya. Tuzagikora kugera ku ndunduro, tukirage n'abana bacu n'abazaduherekeza bose. Uyu munsi rero twaje kugira ngo umubyeyi Bikira Mariya yongere adufate, turamukanye, ariko adusubize hehe? Ku isoko. Nicyo gikomeye cyane. Isoko y'urumuri ni iyi. Isoko y'urumuri ni iyi. Isoko yacu ni iyi. Isoko y'ibikorwa byiza dukora ni iyi. Naho si isoko ni iri. Rero ndashaka kugira ngo tuze guhera ku isoko. Noneho tujya ku isoko nyuma. Ku isoko rero ni hehe? Ku isoko ntahari ibikorwa bigaragara. Ku isoko ni muri Intermarché, cyangwa ni muri Carrefour, cyangwa ni muri Colorite, cyangwa hari ku isoko. Ariko nugenda ibintu ugiye kugura muri Colorite, ntabwo bikorerwa muri Colorite. Nta nubwo bihingirwa muri Colorite. Hari ahantu biba byavuye hirya iyo ngiyo. Naho ngaho. Umugani wundi ati aho hantu ni hehe? Ndababajije muturangire rwose tugeyo ku isoko. Hanyuma isoko iduhora itubera imbaraga y'isoko. Isoko rero ni iki? Isoko ni bya bikorwa byose byiza dukora. Mukanya ndaza kubivuga. Isoko ni ibikorwa bigaragarira abantu ubona abantu bakora. Isoko ni ugusurana, isoko ni mbese ni ibiri ku ibigaragara ni ibi, ibikorwa bigaragara ni ibi. Hanyuma Yezu aje ashaka kuvuga ati ndabibona kuko ibikorwa byose dukora n'ibiki byose, ariko mujye muhora ku isoko kugira ngo mushobora kuba munakora bikeya, noneho isoko dukomeje twakora n'ibindi byinshi cyane. Ku muganda yavuga ati mugeze no kwemera mwabwira n'uriya musozi ngo niwigiriyo. Hari ushobora kubona ibyo akora nta kibazo rwose, Yezu aje amuha amanota, ariko Yezu akaba azi neza yuko hari aho atagera, ku buryo aramutse agiye ku isoko ntiyagera n'ahandi atarazi.
ngibyo rero ibikorwa byiza byaduhuruje kandi bitubeshejeho kugira ngo dukomeze dusigasire ingabire y'urumuri Imana yaduhaye, muri urumuri rw'isi, ntabwo muri umwijima, muri urumuri. Rero duhereye ku rumuri icyo ari cyo, ni uko ntabwo nari mvuga ko ari ibuje cyangwa kubonesha n'ibiki byose, ni uko iyi vanjiri ya Matayo y'umutwe wa mbere kugeza ku murongo wa 16, uriya murongo wa 16 niwo uza umeze nka resume y'ibihera kuri hahirwa hahirwa hahirwa, ku buryo ziriya ngingo nterahirwe zose ziza arizo zicara noneho zigatanga akamuri zakwibumbira hamwe noneho zigahinduka urumuri, sibyo? Ziriya ngingo nterahirwe zose uko ari 8. Ndio ati namwe mu urumuri, no bango kuba umuri no kuba umunyu, ni ukuba ufite bya bindi byo hino. Ibyo hino rero ni ibiri, ni ubukene ku mutima, ni ibintu 8. Avuga ko ari inkingi 8 z'umutima, inkingi 8 z'umutima, inkingi 8 z'umutima. Inkingi 8 z'umutima w'ingoma y'Imana, umutima w'ingoma y'Imana, umutima w'ingoma y'Imana, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo, umutima w'ingoma y'Imana. Hariho bajya banatubwira bati ese abantu batabatijwe bashobora kuzabona Imana? Umuntu agahita avuga ngo hoya, icyo gihe uba ari kwibeshya cyane. Papa Paulo wa 6 yavuze ko n'abatarabatijwe batabonye urumuri rw'abatisimu bashobora kuzabona Imana bakurikije inkingi 8 z'umutima w'ingoma y'Imana. Inkingi 8 z'umutima w'ingoma y'Imana, umutima w'ingoma y'Imana. Bikira Mariya umubyeyi w'abakene nyine yise iryo zina ahereye cyane ku nkingi 8 z'umutima w'ingoma y'Imana. Hahirwa abakene afata iya mbere. Uriya Bikira Mariya ibane yabonekeye inshuro 8 avuga amagambo 80. Uwo 8 wa Bikira Mariya ibane uraza hahirwa abakene. Yaje gutsindagira mu 1933 twahimbazaga yubile y'imyaka 1000 y'urupfu n'izuka bya Yesu Kristo. Aje guteguriza intambara ya kabiri yose yagiye kubabwira ngo abantu bahunge. Muzi ko hano henshi Bikira Mariya yabonekera toujours habaga ari contexte socio-politique niko tubyita, ibiteye cyangwa igiye kuba noneho igasubiza inyuma ingoma y'Imana. Azira urude cyari ikibazo cya Revolution Française, aza ifatima muri 16 na karindwi cyari ikibazo cy'intambara ya mbere y'isi yose, aza ibane nuko nguko, azikibeho ni ikibazo cy'amaraso yaragiye kumeneka murabizi mu Rwanda, n'ahandi henshi yagiye ajya na za Medjugorje hari kubonekera none nubwo kiritarangiriza gushyiraho akadomo kubera yuko mu mukirwa kiba akiri hanku ntabwo kiriza yiprononce. Ariko mu Medjugorje Bikira nako Vatican yoherejeyo umusenyeri witwa Jose wo kujya gukurikirana amabonekerwa y'abo, akaba ari umuntu wagize n'uruhare rukomeye cyane muri komisiyo yari ishinzwe amabonekerwa yo mu Rwanda. Ari rero nayo ni intambwe ikomeye cyane. Bikira Mariya w'Imedjugorje we murazi ko yatangiye kubonekera na rimwe hamwe no mu Kibeho, ntabwo ari babiri. Akaba amaze imyaka 37 abonekera kandi buri munsi saa 12 nimugoroba na 20. Iyo muri gusenga aho ngaho kuri place nini bahita habaho silence, ishapuri kabihagaze bakavuga ngo ni heure d'apparition. Kwa tu message mujya mubona kuri 25 za buri kwezi no kuri 2, ariko abonekera abandi bari iwabo babaye bakuru n'ibintu byose. Umutima w'ingoma y'Imana niyo narindi kuvuga rero. Inkingi 8 z'umutima w'ingoma y'Imana. Ndashushanya umutima, hanyuma inkingi 8 nzishyiremo, ku buryo izi nkingi nizo Yesu yarangije avuga ati muri rw'isi ibikorwa byanyu byiza n'ibiki byose biza ariko birimo umutima, bifite umutima.
ajya mvuga icya mbere dore bimeze gutya, hari umurongo umanutse gutya ukamanuka mu mutima, ku isonga ry'umutima n'ubwo nashushanyije ukuntu muri kureba aha ngaha, ni imirongo ine, hakaba undi murongo wahuranya umutima ukaza utya, hakaba undi murongo wahuranya umutima ukaza utya, umwe, ibiri, itatu, ine, itanu, itandatu, hasigaye umurongo umwe utambitse hano. Nshatse rero ibyo hagati nabisiba, ntaza kubibona. Si ibyo hagati rwose, ubundi aka gashushanyo k'umutima unyuzwemo n'izi nkingi z'umutima w'ingoma y'Imana, rwose nasaba ko buri wese yagashushanya akaba ariko acyura cyane, kuko ibintu byose biza kuba biri kuri aka gashushanyo. Hahirwa rero, turatangiye za hahirwa. Inkingi umunani ni izihe? Hahirwa abakene ku mutima, kuko ingoma y'ijuru ari iyabo. Inkingi ya mbere ni ubukene. Ubukene si ubutindi, oya, niyishyize mu biganza by'Imana, niyeguriye Nyagasani, j'ai confiance en toi, nta wundi niringiye, wowe wenyine wigize umukene w'Imana. Imana niyo nzakuraho ubuzima bwanjye bwose. Iriya nkingi ya mbere niyo iyoboye byose, niyo iyoboye ubukristo bwose. Ibindi byose bizaza kubera yuko ufite ubukene bw'Imana. Hahirwa abakene ku mutima, bitunanira kubyumva, ariko ni icyo. Ubukene, umubyeyi w'abakene, tuvuga ati turano ko nabuze iki n'iki, le pauvre en esprit, le pauvre, hari la pauvreté misère, akaba na pauvreté spirituelle. La pauvreté misère ni ubukene bw'uko hari ikintu ari nkeneye nkaba nagifite, sibyo? Nawe aratureba akaduha ikitubeshaho Bikira Mariya muri Yesu Kristo, aterura ku isoko. Ariko ubukene bwa mbere ni j'ai confiance en toi, ni wowe wenyine niringiye, nta wundi nziringira uretse wowe wenyine. Ntabwo ubuzima bwanjye butaze kuri kanaka na kanaka. Iyi nkingi nituvana ku bigirwamana bindi tuba twarimitse, tugasubiza Imana hagati. Niyo mpamvu ariyo Yesu yahereyeho, kuko ingoma y'ijuru ari iyawe. Inkingi ya kabiri rero, hahirwa abiyoroshya. Hano ubwiyoroshye, ingingo nterahirwe. Ibi byose nibyo Bikira Mariya byujuje, ibyo Yesu Kristo yaje kwamamaza, bidufashe mu hahirwa biyoroshya, kwirinda ikuzo, kwirinda kwishyira hejuru, kugendera mu marere, kumva uri igitangaza kurusha abantu bose. Hahirwa biyoroshya, tuza kandi woroshye. Nimungane mwese woroshye n'abaremerewe, ngewe nzabaruhura. Nimwitware umutwaro wanjye kandi mundebereho, kuko ngira umutima utuza kandi nkoroshya. Fata ibintu byagukomera ntibimereye nabi cyane, nawe ugasanga wagiye mu marere. Oya, byoroshye, oroshya, byoroshye. Harimo humilité, harimo simplicité, harimo n'ibiki byose. Ni bwa bukene bwo kuvuga ngo Imana yonyine irahari, wowe oroshya, humura. Hahirwa biyoroshya. Iyo ni inkingi ya kabiri ikomeye cyane. Inkingi ya gatatu, hahirwa abababaye, ububabare. Bikira Mariya ikibeho ati, umwana wanjye ntatahana imibabaro, ububabare. Muzajya mu ijuru mwese mubabaye. Umusaraba 14 z'ukwa cyenda tugahimbaza ikuzwa ry'umusaraba wa Yesu Kristo, n'inzira y'umusaraba igizwe ni 14, ububabare 14, bwacya kuri 15 tugahimbaza none ububabare bwa Bikira Mariya burindwi. Inzira y'umusaraba ni 14, naho ububabare bwa Bikira Mariya ni burindwi. Ububabare ntaho tuzatanira nabo, ntabwo ububabare buzigera ntangiye vuga ngo buva muri iyi si, kuko ari urugendo rukomeye cyane Yesu yaciye na Bikira Mariya akarucamo, bakaba ari nacyo baje kudufasha, kuko ari cyo kijya kigamburuza abantu. Umuntu ageze aho ababaye niho ashobora no kwiheba, umuntu ageze aho ababaye niho ashobora no guhakana, umuntu ageze aho ababaye niho afata n'ibyemezo bibi cyane bihubutse. Ububabare ni ikintu Shitani yifashisha uko igenda ishyiramo inkwi, butogota, akaba ari ugenda uva no ku bantu, akaba ari ugenda wiheba, akaba ari ugenda ushwiragira. Ububabare nta na rimwe ububabare buzigera buva muri iyi si, ahubwo
abababaye kuko bazahozwa, hari n'ubabajwe n'ibindi. Hari n'ubundi bubabare bw'ubundi bwoko. Hari umuntu ubabajwe nuko hari ikintu cyamunaniye gukora. Hari umuntu ubabajwe nuko hari icyo ashaka kikamunanira. Hari umuntu ubabazwa nuko ashaka kubabarira kumva ntibikwemera. Hari n'ubabazwa no gukora neza bikanga. Ububabare bwo ntabwo buzigera bukuvamo. Murebe hano. Iki ni iki? Uyu ni umutima wa Bikira Mariya, uyu ni umutima wa Yesu. Sibyo? Uyu ni umutima wa Bikira Mariya, uyu ni umutima wa Yesu. Aha ni Simewoni ahanurira Bikira Mariya ibizababaza umutima we. Inkota mu mutima. Nawe rero umenye ko inkota itazigera iva mu mutima wawe. Buri wese atumbwiye. Ntuzigere nzajya mubaze ngo inkota yawe ni iyi. Uvuga uti inkota incengura umutima padi ni iyi. Buri wese agiriye. Baravuga ngo nzaba hano ku isi ngo nta kibazo gifite, nta n'ikimbabuza, nta n'ikinesha umutwe. Hagera akantu ya nkota hagera shitani rero ikintu ishinzwe no kujya kuri ya nkota igashigisha. Maze yashigisha ukabona umuntu yasaze none ati ndapfuye ndarangiye. Ngiyi inkota ya Bikira Mariya, inkota. Ariko hano hakaba n'umutima wa Yesu ufite ikamba, ubabara cyane, ikamba ry'amahwa. Murifuza ikamba ry'ikuzo, mwanzi ikamba ry'amahwa. Kandi ikamba ry'ikuzo bazarishingaho ikamba ry'amahwa rivuye. Emera wakira ikamba ry'amahwa, hanyuma nutwaza ugatwaza nka Yobu n'ibya bitabo tujya dusoma, hahandi hari ikamba ry'amahwa kuwa gatanu mutagatifu, hazaza ikamba ry'ikuzo. Murabona uyu musaraba, ikamba ry'amahwa hejuru ku mutwe wa Yesu, murareba. Ariko dore Yesu azutse ku cyumweru, ahari ikamba ry'amahwa se mwaribona, ikamba ry'ikuzo. Yarangiza akarata n'ibikomere bye, akavuga ati kuzuza urutoki mu mutima wanjye, ikiganza cyawe, akerekana n'ibirenge n'ibiki byose, avuga ati nanjye ntimugire ngo ni ubutesi nabayemo ku isi, nanjye narakomeretse, ariko ntabwo nigeze ndeka Imana yanjye. Ahubwo muri ya pauvreté nahereyeho, Yesu akavuga ngo dawe roho yanjye nyishyize mu maboko yawe. Iyo ni ubukene rero. Roho yanjye, ubuzima bwanjye mushyize, nishyize mu maboko yawe Nyagasani, nkuragije na roho yanjye n'umubiri wanjye, nishyize. Mujye mumenya aho mwishyira, sibyo? Iyi shusho itwereka ibikomere. Yesu nyiri ibikomere ko nawe bifite, nawe kuzakomereka n'imisimari. Ibi bitanu bisimbura ibindi, ntabwo berekana n'ibyo mu mavi yagiye yitura hasi n'ibikomere. Iyo nibutse ibikomere byawe ko ari bitanu, bintera agahinda nkumva bikunze cyane. Hahirwa abababaye kuko bazahozwa n'Imana ubwayo. Emera iyo nkota uyigendane, emera n'umutima ubabare n'ikamba, humura, ntukajye wiramanta, ntukajye. Turinde kwiheba kabone nubwo twa mu magorwa akabije. Inkingi rero ikurikiyeho ni hahirwa abasonzeye ubutungane. Hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota. Ubutungane, sainteté, kuko bazahazwa. Ni mu bintu kuko hahirwa abasonzeye ubutungane bakabugirira inyota kuko bazahozwa. Bakabugirira inyota. Uko impara yahagira ishaka amazi afutse. Ni mu b'intungane nk'uko so mu ijuru ari intungane. Za nimube ziri mu ivanjiri n'ebyiri. Ni mu b'intungane kwa Matayo 5:13. Hanyuma kwa Luka 6:36 ni mube abanyampuhwe. Paraleli y'intungane n'abanyampuhwe. Ntabwo ari paraleli ku buryo bidahura, ahubwo ni irindi zina. Muri Macyeza bavuga ngo nimugire ubwiza nk'ubw'Imana. Urumuri, ubutungane, urumuri ni rwa rukundo. Inkingi ikurikiyeho hahirwa abagira impuhwe. Inkingi ikurikiyeho ni impuhwe. Inkingi ikurikiyeho ni impuhwe. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazagira gute? Bazazigirirwa. Yesu arabizi ko uyu munsi ubuzima ari ugucuruza. Ubuzima ni ugucuruza.
ubuzima no gucuruza n'impanguhe nta cyubu cy'ubusa nkuko abantu baba bari kuvuga. Yezu wenyine niwe ugira ubuntu atagamije yuko azakwishyuza ubuntu yakugiriye ejo bundi muri ibi n'ibi cyangwa azakwigarurira ku buryo ubu n'ubu. Yezu wenyine. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazagira gute? Bazazigirirwa, bazazisubizwa. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Ibi byagarutsweho cyane n'umwaka w'impuhwe z'Imana, murabibuka 2015 irangira 2016, Papa wacu yari yashyizeho kugira ngo ibikorwa by'impuhwe n'umutima w'impuhwe abe ari we uranga abantu, genzura abantu. Ha mu mpuhwe hazamo no kubabarira, turaza kwivuna mu bikorwa by'impuhwe mu kanya. Ariko cyane cyane ndashimangira ubutumwa ahangaha Yezu yahaye mu Faustina, ariko abuhaye isi yose. Muzi ko twamuhimbazaga ejo twahimbazaga mutagatifu Mama Faustina, umunyamabanga wa Yezu Nyirimpuhwe, cyangwa Yezu yaciyeho kugira ngo atanga uburyo bwo kwiyambaza impuhwe z'Imana ku buryo bw'umwihariko. Ntabwo rero wazanye impuhwe ku isi. Bikira Mariya yajyaga amubonekera nawe akamubwira ati, mwana wanjye, njye nabaye irembo rituma Yezu agera ku isi, wowe rero uzaba irembo n'impuhwe rituma ryo guteguriza igaruka rya Yezu, kugira ngo Yezu atazaza nk'umucamanza. Yongereye amashanse yuko abazakurikiza ubu butumwa bw'impuhwe ku buryo bwo kubona impuhwe z'Imana bazagira. Yezu rero yarebwe mu Faustina avuga ati, mwana wanjye, niba ntegetse ko abantu b'isi yose bakuza impuhwe zanjye nkunyuzeho, nawe ubwawe ugomba kugaragariza abantu ko uziringira. Ngutegetse kugira ibikorwa by'impuhwe bikomoka ku rukundo nkunda. Igihe cyose n'ahantu hose ugomba kugirira mugenzi wawe impuhwe. Reka kwihunza ubutumwa se, reka gushaka impamvu no kugerageza kwiregura. Dore uburyo butatu bwo gukora ubwo butumwa: ni mu bikorwa, mu magambo no mu masengesho. Izo nzego uko ari eshatu nizo zigaragaza impuhwe zuzuye. Ngicyo ikimenyetso kitavuguruzwa cy'urukundo nshaka ko bangirira. Ngicyo ikimenyetso kitavuguruzwa cy'urukundo nshaka ko abantu bangirira. Ushaka gusanga ufite impuhwe zo ku buryo bw'ibikorwa, ariko udafite impuhwe zo ku buryo bw'amagambo. Ufite amagambo amenagura, ufite amagambo yica, ufite amagambo aserereza, ufite amagambo, icyo gihe ku rwego rw'impuhwe ugize rimwe kuri atatu. Ariko ururimi rwawe narwo rukaba igikoresho cy'impuhwe. Ahandi Yezu yavuze mu masengesho, mu isengesho. Uburyo bw'isengesho ryawe rikora, uburyo usabira abantu bazima n'abapfuye, uburyo wiyambaza Yezu n'ibyo byose, uburyo umuramya, uburyo umushengerera. Yezu ashaka ubwo buryo butatu. Nawe muri icyo gihe wasanga nk'abantu bikorera ibikorwa, ariko bavuga ati, ibikorwa byiza nibyo bizangeza iyo nzajya. Ariko wajya kureba ukavuga uti, no, mu bikorwa byawe harimo n'ibyo uvuga, mu bikorwa byawe harimo n'ibyo utekereza. Iyo wanditse igitabo ukagishyira hariya bakakigurisha, hejuru wandikaho ngo reserve do kanaka, ni ibikorwa bya kanaka. Waba uzi ko ibikorwa bifatika gusa byo kujya kugira ngo iyo wanditse yo himbye indirimbo ukayishyiraho ngo reserve do kanaka, ubwo no mu byo uvuga byose ni ibikorwa byawe, byose ni yabuji yawe, ni ibigomba kukuranga. Ubwo buryo butatu turaza kugenda tubugarukaho, ni za truwape. Ni ibyo natekereje, ibyo navuze, n'ibyo nakoze. Ibyo ntekereza ni mu rwego rw'isengesho, ni mu mutima. Ibyo mvuga ni ku rurimi, n'ibikorwa bisanzwe hanze bigaragarira amaso y'abantu. Hahirwa abagira impuhwe kuko bazazigirirwa. Ubwo butumwa ni ubwanjye nawe uyu munsi. Buri muri karya gatabo ko kwiyambaza impuhwe z'Imana gatoya k'Akanyarwanda niho nagiye mbifotora. Abakagira ni ibigiye birimo ahangaha. Ubu buryo ibiro ni ibintu bidufasha cyane. Ni inkingi rero y'impuhwe z'Imana. Zose ni nabwiye ko ari inkingi z'umutima w'ingoma y'Imana. Indi nkingi ni hahirwa abakeye ku mutima. Abakeye ku mutima, gucya ku mutima. Ikanaka rwose ni roho nzima, ni roho nziza, uriya rwose wamunyereraho ukagwa. Kabisa ati, nubwo bwose n'ibicya, reka afite umutima mwiza nibura. Umutima mwiza, umutima nk'uwawe. Eko
afite urutima rubi, n'ibyo agukorera byose tuzanabivana. Afite urutima rubi. Umutima ni ikintu navuga ngo kibi cyane. Gucya ku mutima, apana gucya inyuma, gucya ku mutima. Kugira umutima mwiza ni mu ndebero kuko mfite umutima, ntabwo ari uko mfite ibibasha n'ibibaraga n'ibifaranga n'ibiki. Yesu azi neza yuko iturufa turusha twese abari ku isi bazabona ni umutima mwiza. Naho twebwe bire nagiye mvuga n'izi nkota zituma tugira n'umutima mubi. Ngo se ngo ukeka ko ngiye ngo ariko nari meze. N'abantu bampinduye barya. Yanserereje ngo ntesha umutwe ngo none ngo dore narahindutse. Ntabwo iryo hinduka ariko Yesu atubwira ngo nimuhinduke. Ntabwo wemewe guhinduka nabi. Ugomba guhinduka neza. Agatima kanjye gake. Arara akaba hazamo cyane cyane sakramento rya penitensiya rishinzwe kuhagira umutima. Rishinzwe kuhagira umutima n'uburyo wajyamo rimwe niho Yesu yavuganye n'umutabazi batese nzaka penitensiya ryari Yesu atagiye aka buri munsi. Udatewe ibyaha nabikura he? Ifata agapapuro ukagendana mu mufuka nuzajya ugikora nzajya nkikubwira. Bwira Faustin. Akagendana mu mufuka umukobwa yakererwa hanati vivura gukererwa. Undi yareba nawe umuntu yamuzo ati yasebanya gato yati andika agiye kubona abona ku munsi birarenze urupapuro page ruzuye. Nabona ati rero icyo shitani ishinzwe kuza kubahuma amaso ntimumenye yuko bira ibintu bihomye mu mitima yanyu. Ukaba ufite ibipaje noir byinshi. Shitani yagiye kubeshyeshya waje ukora n'akantu kamwe ukagira ngo byazibangatanyije bya biki. Ariko penitensiya yugezemo restaurant de la miséricorde, imivumba iraza igasukura bya bitabo byawe byose. Niyo yonyine ishobora gusiba bya bidosiye byawe, ukongera ukagira amapaje vierge, ukongera ugatangira. Wakagombye muvandimwe gukora uko ushoboye, kubera yuko ntabwo urumuri ruzaka umutima wawe ari umwijima, ntabwo bizemera. Umutima ukeye ni inkingi ikomeye cyane ya Bikira Mariya. Utarasamanywe icyaha, umuziranenge, umuzira bwandu, immaculé, sans tache. Tugiye kwa makurata, ntabwo ari makurata ni tache. Naho imu ikavuga sans. Umuziranenge. Ari aho nabaga none bari mwe shitani yafashe umwana agenda shitani bayishyira ahantu muri sanctuaire. None rero babikira Mariya avuga ati ariko wa mugore we ko ntarakubona ujya kuvoma ntarabona ujya kugura isabune umesa ryari. None baza kubwira ngo ngwino ibintu shitani iri kugivuga. Ndagira nsanga iri kuri Bikira Mariya yigira gute umesa ryari nturi kubaza iki wakirukaho. Ndi kumubaza igihe amesera. Ese kubereye ati aho ntakantu gato mbona ku mwanda ku mubiri no ku myenda yambaye kandi sindabona yagiye kuvoma sindabona yagiye no kuza umesa ryari. Yego nabona kuvuga ko ari hamwe y'ukwemera ko shitani yabibwiye cyangwa bivuze, ariko ngende bahirya nkavuga ngo yabivumbuye umesa ryari. Nyamara twebwe umwanda wacu turawugendana nta kibazo dufite, ariko ukuntu turinjije umwanda w'inyuma wo tuzi kuwuhunga. Ukajya no kugura utuntu ukagura n'uduparufe n'uduki twose kugira ngo hatagira umuntu uza kumva ko unuka nabi banguhumura nabi. Ariko utazi ko wa wundi ufite amazuru yumva imbere wamunukiye wamurangije witwa Yesu Kristo. Inkingi yindi hahirwa abatera amahoro. C'est lui notre paix. Mère de la paix, Jésus Christ. Kira Maria ati Mère de la paix. La paix, amahoro. Hahirwa abatera amahoro. Ni imwe mu nkingi ikomeye cyane y'ingoma y'Imana. Umunyamahoro. Nta kavuyo, nta uriyiwe nta tiku ryaturukayo. Uriyiwe nta kibi cyaturukayo. Uriyiwe nta mahoro. Yuzuye amahoro y'Imana. Yesu azutse arazabwira abigishwa be ngo ngwiki nimugira amahoro, ngo nimuhore, muceceke, nimuhore. Inkingi ya nyuma ni iyihe? Ni ugutotezwa.
hahirwa abatotezwa. Abantu bamereye nabi, nta muntu ugutoteza. Uyu munsi umenye ko nta muntu ugutotezwa. Nta muntu ugutoteza. Umuntu ugutoteza ndamuzi. Umuntu ugutoteza ni shitani. Nawe nubona bicisha, nako shitani uzayibona n'amahembe yayo n'ibikiyagaza imbere yawe, izabicisha ku muntu runaka wemeye kuba igikoresho. We rero uwo muntu uzavuga uti Nyagasani umubabarire uko atazi icyo akora, ikibazo gifitanye na shitani, ntabwo gifitanye n'uriya muntu. Itotezo ni ya nkota uzahorana mu mutima, itotezo ni ya mahwa uzahora ugendana. Yesu atabazankunda bakazankorera n'abazareka byose n'abatanabyo mbembereye ingoma karijana nibyo bigomwe, ariko n'ibitotezo bitabuze tuzarira byanze bikunze, izabihimba kandi uko ushaka kugenda urushaho kwegera Imana uzamenye ko n'ibitotezo biziyongera byinshi cyane. Ni kimwe mu ngabire zikomeye cyane zizaza zigusanga. Ibyo rero umutima w'ingoma y'Imana, umutima w'urumuri, dore n'uyu nguyu nuriya. Niba udafite buji ifite ziriya nkingi, yaba ari ingoma y'Imana yaba ari niki, ntacyo turi guharanira, ntacyo dushaka. Umunsi twaje gusubira ku isoko, Bikira Mariya nk'ibane adufata duterure umubyeyi w'abakene uyoboye izindi ngingo 8 z'umutima w'ingoma y'Imana atugenda iruhande. Kera rero nicyo kibanze gikomeye cyane tugomba kwibukiranya. Niho navuze ngo ese abantu batari abakristo batamenye Yezu bazajya mu muriro w'iteka, ntibazabona Imana? Oya, nibazaba barakurikije umutima w'ingoma y'Imana bazajyayo. Uwo ni Papa Paul wa 6 wabivuze. Tugahita twibaza ngo ese noneho ngo si ngombwa kwirirwa noneho ubatizwa cyangwa uhabwa amasakaramentu wikurikirije biriya gusa? Oya, ni ngombwa kubera yuko twebwe twamenye ko Imana yageze ku isi nta karusho, dufite impamvu yo gusingiza Imana. Ngo ese dusenga kugira ngo dukire? Oya, ntabwo dusenga tunakora ruwanje kugira ngo dukire, ahubwo dusenga tunakora ruwanje kuko twakijijwe. Tuba turi gushimira ibyiza twagejejweho. Umukiro twarawuhawe, ahubwo icyo dusabwa ni uko wakira. Mugiye kwirwa nsenga muvuga rozari, mvuga amashapure, muvuga n'ibiki byose, ngo Mana ngo ndataha nabaye mutagatifu. Umeze nk'usharija telefone akayisharija hanyuma ashire icyumweru ukwezi ugatangira kuvuga ngo yewe ndetse ko nta kendi kerero karimo, ngo wa undi wanshizemo agushizemo nyine. Ntabwo ari byo. Ibyo tubikora biza kuko twahawe impuhwe, twahawe umukiro. Ntabwo ari byo tuba twaje gushakamo ukwisubiraho n'umukiro, ahubwo tuba twaje gukarishya no kongera amavuta ku mukiro twahawe. Abo bazakurikiza uwo mutima wo gutungana no kwiyoroshya no kugira gute batazi Imana, batagira gute ikibazo bafite nuko batazoye bakoreye witwa Yesu Kristo ngo bamusingizwe, batisingizwa Yesu, ntabyo bazigera babona. Kujya mu ijuru bazajyayo bajye kubyigirayo, ariko uko bakurikije umutima Mana cyangwa umutima w'ingoma y'Imana banajyayo. Bavandimwe rero, isoko y'ibikorwa byiza noneho ni iyihe? Isoko y'ibikorwa byiza turayisanga muri za 3P. Ntago nyine ibikorwa byiza byo kuvuga n'ibikorwa byiza byo gukora bikomoka kuri ibyo ubwabyo, ahubwo bikomoka mu kubana na Yezu no gusangira nawe ubuzima bw'iteka. Bikomoka mu kugaragira Yezu no kumwitangira igihe n'igihe cyose. Bikomoka kumubanza mu buzima bwawe, hanyuma akaba ari ugenga ibisigaye byose. Reka twongere turebe bya bikorwa byiza byo ku isoko ari ibihe, hanyuma akantu mfite hanze akaboherereza abatagafite. Aka kantu murakagira? Simukagira? Aravuze ngo tujya tukagira rimwe na rimwe ubundi kakagenda. Aka kantu turanga n'ibikorwa by'impuhwe kadutse cyane mu Rwanda, turi muri yubile y'impuhwe z'Imana, muri wa mwaka w'impuhwe z'Imana, karimo ibikorwa by'impuhwe 14. Ibikorwa 7 bya roho n'ibikorwa 7 by'umubiri. Bya roho ni ukuvuga spirituel, by'umubiri ni ukuvuga corporel, bifatika bango ni iby'umubiri. Atumuna tuvuga ngo ibikorwa by'umubiri akagira ni bimwe byo kwa Paulo. Ibi bikorwa rero 14 by'umubiri bibanza ni bya bindi Yesu avuga bituma tuba intama ho kuzabihene mu ijuru. Kugaburira abashonje, ngiye kubivuga noneho mwebwe munkurikire, icyo nzajya mvuga ukumva ugikora ujye wiha inota rimwe. Biturangiza noneho ndaza kukubaza amanota ufite. Ni kuri 18
Watangiye kugaburira abashonje, gushyingura bitabye Imana, utabara kangahe? Ese iyo mugiye gutabara muri aho muziranye, cyangwa iyo umuntu aciye iwanyu arira wese ujya kumutabara? Kanaka ngo yapfushije umuntu ngo nuwahe ntabwo muzi babatekana ko mutabara yapfushije umubyeyi wawe mwese twese tukaza nukuri tuzazikubitwa. Uze nk'ubu ko tugira amahirwe inanga mukaba ari muri benshi. Hari ahantu nandi nageze umunyarwanda umwe atuye mu birometero nako agenda umunsi wose, ariko ajya kubona ukabona yapfushije abafite umutima w'ingoma y'Imana babakaza, atari ronda ruhu yo kuvuga ngo nikana abafite umutima w'ingoma y'Imana ni wa wundi wihariye. Iriya nkingi 8 nizo ziri fundamental. Ati nubwo nta banyarwanda nubwo nta birabura nubwo nari iki, ariko abantu bangiriye neza cyane. Ugasanga rero umutima uyu nguyu niwo fundamental y'ibintu byose, niwo kubeshaho. Tanti ndashingura ndashingura. Inota rya 3, gusura imfungwa. Inota rya 4, gusura abarwayi. Nko gusura imfungwa ngiye ati ntabwo, ariko nk'iyo ufashe ikintu koherereza n'umuntu ufite umuntu ufunze ngo uzabye muri kanaka umusuye, sibyo? Ariko agenda n'amaguru yawe ukigererayo zikaza imfungu ukazibona bagati yo ese murabare Mana yanjye. Ibi byose biraha nibyo Yesu yabaye byo, ikindi nibyo Yesu nawe yakoze. Nimvuga kugaburira abashonje ndakubaza ngo Yesu nta hantu uzigeze asonza, kuko bizarangira avuga ngo iki, ngo ibyo muzakorera bamwe muri abangaba baciye bugufi n'indi muzamubikoreye. Yesu yarashonje, gushyingura bitabye Imana. Yesu yarapfuye, Nikodemo n'ikintu mpamvu dora tumuvuga kuko nawe yanamuherekeje kandi atarasanzwe ari umuntu wa 12, ariko kuko afite umutima w'ingoma y'Imana uyu nguyu akamuherekeza gusa. Nari imfungwa, Yesu ntiyabaye imfungwa, bamurajemo kagere bamuherekanya bamujyana kwa Pilato no kwa gusura abarwayi. Yesu ntiyarwaye, Yesu se ntiyarwaje abandi. Nivuga ibyo Yesu yabaye byo, ibi ni amasura ya Yesu. Hari uzavuga ngo ngiye muri hana Yesu n'amatwe n'amazure nk'uko amafusti navuga bamubonye nabande nkanjye sinzeme. Nta uzabona kiretse ntabwo iyo ngabiri. Ariko nubona imfungu ukabonamo Yesu kuko ariko yavuze uzabona Yesu. Ba Yesu baruzuye nuko nta uzi. Amaso yo kubabona yawe ntayifite. Nubona umushundu uzamenye ko ari Yesu. Icyo umuhaye mutagatifu nageze gucumbikira kwambika bambaye ubusa. Mutagatifu Martin yagenze ku ndogoba n'igishura cye cyiza cyane, hanyuma ageze mu nzira abona umukene urango udafite afata cya gishura yari afite, agira gutya asatura, ufite agafoto ke ahanga asatura kuri cya gishura noneho agihereza wa mukene wari wambaye ubusa. Arakomeza n'indogobe ye nimugoroba Yesu amubonekera yambaye cya gishura yahaye wa mukene. Yesu ari ugitwaye atya, ugateze iki gito ni cya kindi wampaye kare, wowe twahuye nari wa muntu wambaye ubusa. Maso yarapfuye, twe ngo turashaka gushengerera ngo tubone Yesu. Warangiza Yesu ahandi akwerekera yavuze ibindi ugomba kubonamo le Christophe zindi ntabwo Eucharistia gusa. Ugasanga waradeprimye ngo wowe ngo abandi barasenga bagafashwa ngo bakabibona na Yesu ngo ukuntu ngo kanaka mbona ameze ngo mbona mubona. Wowe se kujya utamubona arahari nuko utaza aho mubona. Gusura abarwayi, Yesu n'abarwayi, gucumbikira abagenzi. Umuntu akavuga ati nzi Burayi cyangwa muri Amerika cyangwa nze he hose, iminsi yanjye ya mbere narashwiragiye nabaye kwa kanaka. Ntabwo ushobora kuzabyibagirwa na rimwe. Tusangira n'abantu tugundagurana n'ibiki byose tugira gute nawe uzabigirira abandi. Hari abantu baza bakaba mu kirere neza nk'inyoni bakabura uko babigenza, Yesu akaba babeshaho, ariko ntuzibagirwe umuntu wagucumbikiye. Ni Yesu wacumbikiye yashwiragiye yahahamutse. Inyoni zigira ibyari, imihari ikagira amasenga, ariko umwana w'umuntu ntajya nawe igi kumusaya. Uwo ni Francisco nawe twarimbazaga ejo bundi yuzuza amagambo ya Yesu. Abagenzi barimo Yesu. Narahingutse hariya ngo nashaka ko mucumbikira ngo reka hararangiye. Ngo haruzuye. Uzuye rero aho wicaye, aho uhagaze n'umuntu ashobora no kwaryama. Bakubona aho yari. Mugashishoza byose. Kwambika bambaye ubusa, kuramira abafite inyota no kugaburira abashonje. Umuntu icyaka kisha atafite n'akarahure kukugashyira.
n'abantu wese aravuze ngo abafite inyota. Ahangaha ni mu rwego rwo kuramira, ntabwo ari mu rwego rwo kududira umuntu kugeza igihe asindiye. Aho utavuga ngo njyewe natangiye uzi ko ari ivanjiri ngo birangiza bikunze ngo twaraye tunywa ngo twubariza ivanjiri yo guha abafite inyota ngo oya, ni mu rwego rwo kuramira. Ku musaraba Yesu avuga ngo mfite inyota, sibyo? Umuntu utaka ko afite inyota ntabwo ari wawundi uvuga ngo arara mu kabari kugeza mu gitondo, ahubwo ni wawundi uvuga ati aramutse abuze n'icyangwa yahita apfa. Se nta bantu mushobora kuba mwarabonye babuze icyo bakanywa bagapfa? Aba ni ba Yesu. Ibyo ni ibikorwa bisanzwe by'impuhwe bifatika. Noneho ibindi bikorwa by'umubiri ndakomeza ubwo ni 7, amanota yawe yakomeze. Hanyuma ibindi bikorwa ni ibihe? Ibindi bikorwa ni ibihe? Kwigisha abatajijukiwe. Haro twari turi kumwe ari umwarimu noneho akayira nari narabuze nanjye muri gikorwa cy'impuhwe kujya kubyukira ku ishuri n'ingwa. Burya ni igikorwa cy'impuhwe ni ukwirukana ubujiji, umwanda w'ubujiji uri mu mutwe w'umuntu. Kujya muri katesheze gufasha abantu kwigisha, kujya hano ukamusobanurira ijambo ry'Imana kuko wowe ufite amahirwe yo kwiga Bibiliya kanaka we ntayo yagize, ugafata umwanya ukajya mu rugo rw'ukamwereka tuti hatangira icyagakurikiraho kiriya dore aho basaka amasomo n'ibiki, byose ni igikorwa cy'impuhwe. Icya kabiri, kugira inama ababikeneye. Umuntu agahora kwirukana avuga ati wangiriye inama wamfashije, nta na nimwe ushobora kuzibagirwa ko wigeze kugira umujyanama mwiza, wigeze kukugobotora ibintu bya mu mutwe byivanze, wabuze icyo ufata n'icyo ureka, babuze a gauche à droite wacano cyangwa waca hehe. Mwemere mu abajyanama b'abandi nkuko namwe mwabonye bagiye babaramira. Gusabira abazima n'abapfuye, cya gihumbi mu Rwanda ni igihumbi cyangwa ntasinze arangaye niba ararindwi. Gusabira abazima n'abapfuye, aravuga ati sunda sabira umuntu nsanga kanaka n'ababyeyi banjye, no, sabira bose abapfuye. Nurangiza uvuga uti n'abavandimwe banjye n'abayibagurika mu kwemera n'abagira gute, ariko incyuro ntayirimo. Arujya gusabira barimo kwazanamo incyuro ngo no kwa kanaka ngo bameze kuriya ngo oya. Ariko tugomba gusabira abazima nka za roho 9 Yesu atubwira gusabira muri noveni. Ntabwo zose ari abapfuye, n'abapfuye baza kuri purgatori gusa, ariko ubundi habanza abanyabyaha b'isi yose, hagakurikiraho abasaserdoti n'abihaye Imana, hagakurikiraho abakunda gusenga n'indahemuka, hagakurikiraho abapagani n'abataramenya Imana, hagakurikiraho abayibagurika mu kwemera, hagakurikiraho abiyoroshya, hagakurikiraho abagira impuhwe, hagakurikiraho roho zo mu purgatori, agasoza akazuyazi. Akazuyazi ni ubukristo bumwe bujya kwiyambaza Imana, ubundi bukongera bukajya no kwa Shitani. Ubwo se abo bose si abazima? Barahari, bariho, nuko ahubwo twebwe tutazi n'ibyo dusaba ibyo ari byo. Kusaba misi, uheruka kujya kwa padiri ukavuga ngo mwakire aya mahero angahe, ndasabira gusa isi yose gusa gutyo gusa. Ni igikorwa cy'impuhwe, iryo nota ryihe cyangwa ryihore. Kwihanganira abatubangamiye, tubyara nyabo. Kwihanganira abatubangamiye kugeza ku ndunduro, uyu ni Yesu uba wivuga yuko nawe wihanganiye abantu no kumusaraba akavuga ngo dawe wabariye ko batazi icyo bakora. Ukwihangana kwawe ungana iki? Umuntu ukojejaga akatoki gato mu jisho cyangwa agakora kuri ya moto yawe bigenda gute? Uzi ko mwihanganira? Uzi gukomeza kubana n'umuntu kuzageza igihe upfiriye, abantu bose akazapfa bagatera mwihanganiye nka Monika Mutagatifu, umugabo wa Ntuza wa Patrice nyina wa Gusiti. Monika Mutagatifu nyina wa Gusiti, umugabo afite umugabo witwa Patrice, niko mibuze byuta buryo. Kubyihanganira kugeza ryari? Bavandimwe, isoko yacu niyo ngiyo n'ukuvoma mu batubanjirije babishoboye. Wananyiza ukagwa no kumujyanama mubi agahita kuvuga ati kireke. Iyo ni Shitani. Ujye nakubwira umuntu ngo murekundi gorekundi, uzajya umubwira uti ijambo rya Shitani, dushimiye Shitani, toka Shitani. Ntukareke umuntu na rimwe. Ejo bundi niko Siraki yatubwiraga, uzakomeze ushinyirize kugeza ku ndunduro nka Yesu Kristo na Bikira Mariya. Kubabarira abaducumuyeho, Bikira Mariya w'imijiguri nuko avuga reconciliation. Ngo urukundo nyarwo ngo ntabwo rugaragara n'abantu bagenda gusa babyina mu nzira bagira gute bishimanye bagira gute, ntabwo ari rwo rukundo nyarwo 100%. Ngo ahubwo rugaragara iyo rwagize ibibazo maze abantu bamara guhondana imitwe bakongera bagasubirana.
ngo iyo bongeye gusubirana ngo byerekana ko ubundi bari bafite urukundo. Nimutababarira bagenzi banyu namwe so mu ijuru ntazabababarira. Umuntu rero wa mbere w'umugome kuri iyi si ni umuntu wanga kubabarira. Mana mu Kirundi babivuga neza, uturekurire si ukurekurira ra baba bagufungiranye y'umuntu wakugirira ikibazo uhita ugenda ukamushyira muri prison. Une yawe mwagirana ikibazo ngo uhita ugenda ukamushyira muri prison y'umutima wawe. Bose ukabafungirana ukabatsindikamo bakaborera aho ngaho inzara ikabiciramo kuko utawifuriza ineza. Wabona n'umuntu umusekeye kandi amazi umuriro ukamwica n'ubwo ntajye n'ukigemurira kugeza igihe gipfiriye. Nawe Yesu ngo mubabarire ni nko kuvuga ngo mufungure izo prison abantu basohoke mu baribere vraiment, kuko nabo sibo ni sekibi gasenya miryango gateranya miryango guhoza abababaye ni igikorwa cy'impuhwe. Ntituzabe babandi bashimishwa n'amarira y'abandi twarangiza tukababazwa n'ibyishimo by'abandi. Ukanaka se nawe yagira ibibazo, ni ukwamamaza ingoma y'ikibi nibyo kwa sekibi. Ahubwo nuguhoza ababaye ukamubwira uti komera humura imore turi kumwe. Kuburira abanyabyaha wabona umuntu uko neza ikintu harimo kitari cyo wimutinya mubwira uti ibintu murimo ntabwo byuzuye 100% agira ubwo butwari, kuko igihe azaba yageze ku byuzuye 100% azavuga ati ndashimira kana kabahoraga ntota. Ariko abahoraga bamusingiza abo ngabo ntabwo azagira igihe kubashimira kuko ntacyo bamugejejeho nta n'icyo bamuhaye. Ngibyo rero bikorwa 14. Mu bikorwa 14 ufite bingahe? Ugize amanota angahe? Ugize amanota angahe kuri biya bikorwa 14? Irindi zina ry'umuri rero ni impuhwe, irindi zina ry'umuri n'urukundo. Mutagatifu Teresa w'umwana Yezu yabihinduriyemo urukundo nyampuhwe, akabona ko ari rwo rumuri rumurikiye abantu. Ngibyo ibikorwa bizakugaragaza bikazana kuranga aho unyuze hose. Muri ibyo 14 nagiye mvuga harimo ibifatika bikorwa n'amaboko ya muntu, harimo ibikorwa n'amagambo n'ururimi, ariko harimo n'isengesho. Sibyo? Ubwo rero isoko ya byose nta yindi, ikitazaturuka kuri Yezu ntabwo kizakugirira akamaro. Isoko ya byose iri mu ivanjiri ya Yohani cyane umutwe wa 15 ugendanye n'ivanjiri y'umuzabibu mwiza. Y'umuzabibu ndi umuzabibu mwebwe mukaba amashami. Umbamo nanjye nkamubamo ni uzera imbuto nyinshi. Wagera ku murongo wa 8 bakavuga ngo igihesha data ikuzo nuko mwakwera imbuto nyinshi kandi mukaba bigishwa banjye. Nta kindi. Izo mbuto rero Yezu avuze zizava he? Umbamo nanjye nkamubamo. Naho ruzingiye. Umbamo nanjye nkamubamo. Naho ikibazo kiri n'igisubizo kiri. Niwe uzera imbuto nyinshi, ubundi yo ntabwo bizemera. Ushaka kuzasanga umuntu yikora ibikorwa by'impuhwe gusa kubera yuko ibibazo byamuvukanye cyangwa ibindi byagize akavuga ati nta hantu disi muzi abantu bazahurira mu minsi itaha, kajyayo gusa kubera yuko nyine abandi bagiye. Oya, bigomba kuva mu umbamo nanjye nkamubamo niwe wera imbuto nyinshi. Umbamo nanjye nkamubamo niwe wera imbuto nyinshi. Kubanamo na Yezu rero ni iyihe? Yezu abivuga neza mu ivanjiri ya Yohani nanone umutwe wa 13:24 abavuga ngo ungaragira data azamwubahiriza. Turamba escort ya Yezu, dushinzwe kugaragira Yezu. Ubutumwa bwa mbere bw'umukristo ni uko ubundi Kristo. Ubutumwa bwa mbere bw'umukristo ni uko umugenda iruhande, maze umugaragu wanjye maze aho ndi n'umugaragu wanjye akazabaho ngaho. Nuhora uturunwa iruhande rwa Yezu kandi Yezu nakuba mukamuhazwa, niho byonyine bizakubyaramo imbuto zo kwihangana. Ibi byose wa mutima wafite bya 14 ni nk'ibi ngibi baba developye 8, sibyo? Nkabyo biba bidevelopye ni ukubanamo na Yezu. Ni ugufata za buji twatubuji twaye kwa gatandatu mutagatifu ukongera ugakongeza kuri Yezu, ukagaragira Yezu. Turi abagaragu ba Yezu, ntabwo turi abagaragu bo kwirirwa umugaragu wo mu rwego rwo kugaragira escort, ntabwo ari umugaragu wo rwego rwo kugaragurwa, wo kugaragira Yezu. Twe turi ibyegera bya Yezu. Aho naba hose no twabana nawe wese, nuko nabaho kose nahana najya hose, ngiye mbanye na Yezu wanjye arampagije.
nzatunga biriya ntunge nari ubundi anyeze ziriya mbuto zose, pe importe n'ubuzima ntabamo. Ariko uburyo bwo guhura na Yezu no kumugaragira bujya butujijira kenshi. Ndashaka rero gusoreza cyane cyane mu kubaha uburyo bukeya bushingiye mbere na mbere mu kumurangamira na Bikira Mariya. Uburyo bushingiye mu kumurangamira, amasengesho turayagira, imyirero turayagira rimwe na rimwe, za ruwanje turazikora, ariko mbamo nanjye nkamubamo, ngiye nabifashe nk'isengesho ry'umwihariko rigomba kuranga ubuzima bwawe, kugira ngo no mu magurupe mugiye kujyaho mu kanya muze kumfasha cyane cyane kureba ibyerekeranye n'uburyo bwo kugaragira Yezu. Isengesho rya bucece, isengesho ryawe mu rugo rwawe, wowe uri wenyine, utari ahangaha mu rumuri, utari mu mahanga usengera, utari n'ibiki byose, riteye rite? Kuko niba ntaho rihari, n'iri ngiri dukora n'indi ryose ntaho ryubakiye ku musenyi. Ugaragira Yezu ryari? Ngaragira Yezu naje mu mwiherero, ngaragira Yezu nagiye mu misa. None nabuze misa, napfuye ndapfukiriye. None se Yezu wabahe? Wagize ngo hariya muri tabernakuru hariya? Yezu ni imfungo yanga muri iki kiliziya kuriyo tumubona ari uko twaje kuhatana nimugoroba. Yezu ni inshuti tubana. Ukaristiya ni iki? Ukaristiya ni sakramento urimo Yezu Kristo ubwe rwose, umubiri we n'amaraso ye, mu bimenyetso by'umugati na divayi, akatubera icyarimwe igitambo, ifunguro n'inshuti tubana. Yezu ni igitambo gihongera ibyaha byacu, Yezu tugomba kumurya. Icya gatatu ni inshuti tubana. Iyo wakwita inshuti imbere yawe yindi banza ahangaha, nta ihuriye n'iyo ngiyo yakuremye ikanakugenda iruhande ikagushyira imbere y'Imana, niyo yibanze. Abandi bose hano ku isi bagushwiragiza, abandi bose umugabo washatse yakuvudukana, ariko Yezu we ntajya ahinduka. N'umugore washatse yaguhinduka, ariko Yezu we ntajya ahinduka. N'abana washatse bakujugunya, ababyeyi bawe bakuvudukana, ariko Yezu we ntajya ahinduka. Ntago muzi umuntu ukuntu ahinduka. Umuntu arahinduka ukibaza niba ari wawundi ukomeye. Umuntu arahinduka. Ariko inshuti yanjye, inshuti nyanshuti tugomba kubana ni Yezu. Yezu rero wanjye, Yezu wawe, uko yajyaga asanga mu Faustina cyane akamusanga no mu cyumba cye kurusha uko amusanga mu kiliziya, akamusanga mu cyumba cye. Abatagatifu benshi Yezu yagiye abonekera akabasanga mu byumba byabo. Ntajye kubabonekera mu kiliziya muri publique cyangwa yakabasanga mu cyumba kugira ngo uzuze yavanjiri ngushaka kugira nagende ajye mu cyumba cye umenye ko no mu cyumba cyawe burya hari. Yarangiza bakabana mwaho ngaho, abandi batazi ko n'abantu babana gusa yajya sohoka akabona umuntu arayagirana akagira ngo tukagira ngo no, munakibera muri Yezu wo mu ivanjiri yo mu cyumba cyanjye, yo mu rugo rwanjye, abo mugiye guriramo akabugiye kubaparitaja Yezu wo mu cyumba cyawe. Ariko niba utagira Yezu mu cyumba cyawe, mu cyumba rero nshatse navuga ni chambre yawe utuyemo iwawe mu rugo rwawe, ariko chambre yawe urabyumva n'umutima wawe. Icy'ingenzi ni uko aho ndi, nako aho Yezu ari nanjye mba mpari, nanjye aho ndi Yezu nkaba nzi ko ari kumwe nanjye. Nta kintu cyiza nko guhorana n'iyakuremye. Ibyo bitsinda ibintu byose bibaho kurusha ibintu byose, niyo soko y'ibintu byose. Ni isengesho ryanjye na Yezu. Reka mbahe udupuye nkatungahe dukompoje iryo sengesho, uko ba Teresa Davira, ba Teresa umwana Yezu, ba Benedicto, ba Francisco, ba Faustina barikoze. Akambere ubundi ni ruwanje, hagakurikiraho ijambo ry'Imana, hagakurikiraho umutuzo, hagakurikiraho intercession, hakarangiza Bikira Mariya. Icya mbere ni ibisingizo, icya kabiri ijambo ry'Imana, icya gatatu umutuzo, makajye muhunga umutuzo. Icya kane gusaba ibisabisho intercession, icya gatanu Bikira Mariya. Sibyo? Ako kantu kakitwaza nakavanye mu masengesho ya kiliziya asanzwe, masengesho ya mu gitondo n'amasengesho ya nimugoroba, ariko noneho amasengesho y'ibisingizo twebwe ndatuvuga cyangwa strictire kiliziya akabanza icyo twita les hymnes busome, hagakurikizaho la parole de Dieu, hagakurikizaho les cantiques na les intercessions, nka nimugoroba hagasoza Bikira Mariya. Ako kantu ukakitungira mu cyumba cyawe, ukajya uvuga uti ndabanza nsingiza ubutatu butagatifu, ndangiza noneho nsoma ijambo ry'Imana ry'uwo munsi, cyangwa n'ikindi yaba ari verse imwe uticaye aho ngaho, ugakurikizaho umwanya wo guceceka ukicengeramo. Abantu badaceceka ntibazigera bacengeza Imana mu mutima wabo. Turabihunga, ariko niryo sengesho rya Yezu wese ko yamaraga ijoro ryose acecetse akicengezamo Imana. Noneho kugenda uceceka wicengezamo Imana, niko shitani yari mu mutima wawe ugenda uturumbukamo. Uko wanga guceceka niko shitani uhuzura.
maze wajya kubona ukabona umuntu n'umunyamasengesho ariko n'ikintu cy'igihubutsi cyo hejuru. Muri igihubutsi cyo hejuru ikibaye cyose ahita yasa n'ibiki byose akubitaho ukavuga ariko abuze iki. Ugasanga yarabuze umutima w'isengesho, yarabuze umutuzo kugira ngo Yezu amanuriremo ibye byose abimucengezemo. Ashyire feri ku rurimi rwawe, ashyire feri ku bikorwa byawe, aguha ubwitonzi n'ubushishozi n'umutuzo. Nuko Bikira Mariya biberaga we ntamenyekana ariko umutima wawe utuye mu Imana. Ba Yezu bakiberaho gutyo. Turwanye ibyo hejuru, dusubire ku isoko. Isengesho ryanjye rigaragara ngo ariko rifite isoko muri ngiye ku giti cyanjye. Hanyuma rero nyine nabuze gusozesa Bikira Mariya n'amasengesho ya Bikira Mariya. Nk'iyo ushatse gushyiramo formule y'impuhwe z'Imana, hari ibisingizo n'iby'impuhwe, ahari ijambo ry'Imana ushyiramo na noveni ijambo ry'Imana, gusingiza, guceceka ugashyiramo umutuzo, ibisingizo nako ibisabisho ugashyiramo ishapure y'impuhwe kuko ari tugirirwe kandi uzigene isi yose, no gusoza ukavuga Bikira Mariya nyirimo. Iyo ari ushaka gukoresha izindi formule nyinshi cyane, umuntu wese agahitamo igihwanye n'ubuzima bwe cyangwa biba kigendanye n'icyo ashaka kwifuza n'icyo yifuza, sibyo? Ushyiramo Bikira Mariya nyirimo. Ikindi turi mu kwezi kwa Rozari, ukibuka ko Bikira Mariya ugomba kumuganiriza ukamubona umwanya buri munsi. Iyo mvuze ya sengesho ry'umutuzo ni Yezu, hanyuma gusoresha Bikira Mariya nuko utagomba kumwibagirwa. Baguhatira kuvuga Rozari ariko ubona gikemuye ntushobora no kuvuga Rozari ngo irangize ku munsi. Hari uburyo bwinshi rero bwo kuvuga Rozari. Atari kuvuga ngo ubishoboye ku munsi akayivuga yose uko ingana, ariko ubishoboye nibura ku munsi ukavuga ishapure. Uyu munsi kuwa mbere nkavuga amibukiro yo kwishima, kuwa kabiri nkavuga ububabare bwa Bikira Mariya w'ikibeho, kuwa gatatu ngakurikizaho amibukiro y'urumuri, kuwa kane ngakurikizaho amibukiro y'urumuri nashaka nkayasubiramo kuko ingoma amibukiro y'urumuri niyo amara igihe kirekire Yezu yamaze yigisha. Kuwa gatanu nashaka nkavuga ububabare bwa Bikira Mariya w'ikibeho nanone, kuwa gatandatu nkavuga amibukiro y'ishavu, ku cyumweru nkavuga amibukiro y'ikuzo. Rozari yanjye nkaba Bikira Mariya aravivuye. Kuwa mbere nkongera uti iyo minota yava he? Iminota umara utelefona iruta kuri yo ngiyo. Iminota ya WhatsApp ni minota imara. Bavandimwe rero twavuze ku rumuri, none reka dusoreze ku mwijima. Tuzabaho reka nsoreza tujye mu magurupe. Reka nsoreza ahangaha ku mwijima. Shitani nawe yifuza ko ibikorwa byayo byagaragara. Ariko ndagira mubwira yuko utagomba na rimwe kwiheba. Ngaruke kuri ububabare, turinde kwiheba kuko aricyo kitwica kurusha ibintu byose. Nigere nahabwa mbere n'ubuhamya. Babwiye ikintu cyitwa tineri, nari nashaka kukimenya kuko mu Rwanda nta kibazo. Nashaka kumenya tineri cyane. Noneho 2005 dukora urugendo tuva inaha mu Bubiligi tujya i Roma. N'imodoka nukugenda twajya amasaha menshi kugera i Roma. Ikintu rero cyandyoheraga cyane iyo nabaga ngeze muri tuneri. Barambwira bati iki cyobo ugiye kwinjiramo padi bakita icyobo ngo ni imyobo y'amafuku. Usanga amafuku yaraciye imyobo hasi. Baturakinjiramo wakwinjiramo ugahita ubona n'umwijima gusa. Hari n'amatuneri rero aba adafite n'udutara ku ruhande. Hari igitineri gifite na kilometero nk'icumi cyangwa se iri kugira uba ura n'ibitineri cyane hafi y'Ubusuwisi hari ibisozi bingana umusozi. Ibitineri winjiramo neza ugahahamuka ukavuga uti ese mu wundi modoka iracyagenda cyangwa ntikigenda. Maze wajya kubona ukabona urumuri ruraje uti ahwi. Kongera ukirukanka ukongera mukinjira mu kuzimu. Kangara baterere kuva noneho mu Bwongereza, noneho hari ibitineri cyangwa ikibuca no mu mazi, noneho uca mu mazi, noneho hakikije amazi gusa, noneho ariko amazi aturitse akinjiramo byagenda gute? Nababitekereje na za Boston rero nabonye ahantu winjira bati winjiye mu mazi ukongera ugasohokera hirya. Ariko tineri yangiriye neza cyane iyo kumva ukuntu nubwo naba mu kibazo kimeze gute hano ku isi, icyo niyo tineri yanjye. Ariko amaherezo nzabona urumuri. Turinde kwihebona kabone nubwo twa muri tineri zikomeye. Tineri yawe ni iyihe? Ni umwijima urimo. Tineri yawe ni icyaha cyawe urimo, humura kizarangira. Tineri yawe ni agahinda urimo, humura kazarangira. Njyawe ngo nta mvura idahita n'ibiki byose.
tineri. Iyo uri muri tineri niho wongera kumenya agaciro k'urumuri, maze wazasohoka ubona akamuri kamuritse gatoya ugahita uvuga uti ariko iyo uri muri tineri wowe wavugije induru uvuga uti ese ndacyariho cyangwa napfuye. Bavandimwe, urumuri turarukeneye kuko amatineri yacu ari kudutesha umutwe. Ugeze muri iyo tineri nonaha hari mu icuraburindi, urumuri rw'Imana rwaturasiyeho. Nyagasani Yezu nabane namwe. Nari nzi ko wanyibagiwe kubera amakosa yanjye.